reka nongere mbahe ikaze kuri Zara Magazine. Nimba utarakora subscribe kuri iyi channel, nakubwira ko nicyo kintu cy'ingenzi kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi, ibiganiro bitandukanye tubagezaho, ibiganiro bigamije kubafasha gususuruka ndetse no kubaka sosiyete nyarwanda muri rusange. Birango rero twinjiye muri Love Talk, ni umwanya tuba tuganira ku ngingo zitandukanye z'urukundo, turebera hamwe ibibazo cyangwa se ibisubizo biba mu rukundo, tukagenda duhanahana ibitekerezo. Nimba ikiganiro turi kuganira hari igitekerezo ugifiteho, jya muri comment nawe uduhereze igitekerezo cyawe, utubwire uko ubyumva, cyane cyane yuko ibyo tubabwira ni twebwe uko tubyumva. Mukaba muri kumwe nanjye Remera Gaëtan ndetse na Ntwari Theophile. Theophile ko mbona usa nk'umuntu uri kure. Oya shaka beho k'iyi munsi surakaye. Ese imvura yabyutse igwa byo. Cyo tugiye kuganira ku kirere. Kuganira ku basore b'iki gihe, basore b'iyi minsi usanga agize igitekerezo akavuga ngo ntabwo nzaguma mu busore, yego ngomba gushaka wenda umuntu runaka tuzarushingana. Ibyo bwabyo si ikibazo. Ikibazo tugiye kujyaho kuganiraho kuri uyu munsi, dushaka ko n'abadukurikiye baza kuduhaho igitekerezo, ni uburyo bagendamo. Usanga umuntu arimo aragenda yiyemera, arimo arereka umukobwa ibintu adafite, arimo arereka umukobwa urwego atariho, arimo kandi n'abakobwa hari abo bibaho ugasanga arimo arerekana urwego atariho, ibintu adafite. Iki mu by'ukuri biterwa n'iki? Ese urwego tubibonaho muri iyi minsi ni rwo byakabaye biriho? Nibyo tugiye kuganiraho. Wowe udukurikiye twagusabye ko nunogerwa n'iki kiganiro cyangwa wumva hari ikintu runaka ushaka kuduhaho nk'inyunganizi, jya muri comment aho hasi yandike, turakwizeza yuko tuzayiha agaciro kandi iteka. Ibyo mutwandikira nabyo tugenderaho kugira ngo dukomeze gutegura ibiganiro bibanyura. Nibyo rero tugiye kuganira. Yego ikindi nakwibutsa yuko www.zaramagazine.com niho hantu uri buze gukura amakuru agezweho mu myidagaduro, mu bukungu, mu muco ndetse n'imikino. Baraza kugufasha ku bintu bijyanye n'amashusho n'amafoto. Uramutse ushaka ko tuguha serivisi z'ibyo dutanga, wajya ku mbuga nkoranyambaga kuri Instagram, ni Zara Magazine kuri Facebook, ndetse ugakora subscribe no kuri iyi channel. Ushobora kubitubwira muri comment ukatubwira ati njye nashaka gukomeza tukakigufasha. Muri ibi bihe byo n'ibirori biri gusaba kujyamo abantu bake, birasaba ngo abataraje bazabe bafite urwibutso. Ubwo rero icyaba cyiza ni uko ushaka inzobere nyine mu buzima nyayo azagaragariza abatari bahari ibirori bakabona nk'abari bahari cyane. Abandi rero ni twebwe Zara Pictures turagufasha rwose. Baravuga ngo agasore katiraririye ni karongora ingoma. Uwo mugani cyase nimba ari insigamigani turabibuza gute no kwirarira kw'abasore? Ntaho biri buhurire. Umuco ntabwo nk'abasore udufasha ukanaduha imbaraga. Umukobwa umugani bawukoreshaga bashaka kuvuga ngo ntabwo bashaka kuvuga ngo umuntu yipata muremure yiyemeza ari ibyo ngibyo bashaka kuvuga. Ntabwo bari ngira ngo turabibona Theo, ibyo uri kuvuga nibyo kandi turi kumwe. Nubwo abantu rimwe na rimwe bajya bumva ibintu nabi bagashaka kubikoresha mu bundi buryo, burya baravuga ngo umwami niyicara. Hari igihe ibintu bivugwa ariko ugasanga ababishyira mu bikorwa bo babyitiranyije n'ukundi kuntu, ugasanga ibintu bari kubishyira mu bikorwa mu buryo butari bukwiye. Muri iyi minsi turabona abasore ubukene bubamereye nabi. Abasore barakennye
kubera ikintu cyo kwirarira. Umuntu arabona ibihumbi by'ijana aho kugira ngo atekereze ejo hazaza he, tekereje aho kugira projet ngo runaka atekereze projet runaka. inyungu. Nimba abonye akazi kamuhemba ibihumbi 100-200 ku kwezi, akumva arashaka kujya kuba mu nzu y'ibihumbi 100, sibyo? ngo kugira ngo wa mukobwa atereta namusura atazamunyuzamo ijisho ngo yemere, akumva arashaka gusohokana umusore ahantu fanta igura ibihumbi 3 cyangwa se 2, kandi hari nayo igura 600, kandi zose ni zimwe, ziryoha kimwe, zimeze kimwe. Ariko ngo niyishyura ibihumbi 2 ari kumwe n'umukobwa runaka, ngo nibwo araba amwemeje. Ubundi ngo babyita gukanga, ngo gukanga adversaire, kumuhabya. ngo ni ukumuhabya. Hari abahungu rero babayeho muri ubwo buzima ngo bwo gukanga adversaire, ugasanga abonye udufaranga, ariko nimba afite gahunda yo kujya gusura umukobwa, ntago ari bujyeyo ateze moto, wapi, aragenda afata ibihumbi 20-30 akodesha imodoka, ngo ajye kureba umukobwa ngo atwaye imodoka, ngo kugira ngo umukobwa ngo yemere. Turabaza abasore bafite ba boss, abasore b'abashoferi. Ariko se mu by'ukuri urebye ibyo ni ibintu bimaze gufata indi ntera. Iyo urebye ubona biterwa n'iki? Kuko ubu turimo turashaka kugira ngo kandi duhereze abantu umurongo, ukuntu twubaka sosiyete. Ariko mbere y'uko tuvuga ngo turayubaka gutya, turabigenza gutya, turamanza tumenye ngo gitera n'indi. Kuko aho kwica gitera wakwica ikibimutera, duhite tunamenya ngo abiterwa n'iki. Therefore bitanga igisubizo dutekereza, ariko nawe dukurikiye tugusaba yuko mu by'ukuri wadufasha gutanga umusanzu kugira ngo iki kintu gicike, kubera ko kimaze gufata indi ntera kandi tubona yuko kitubaka sosiyete nyarwanda. Yewe ari ibintu bibiri mbona. Ikintu cya mbere hari ikintu cyitwa ingeso. Hari abasore bagira ingeso yo gukunda abakobwa ku buryo we ashobora kwicara agahangayikishwa no kuba yarakunze umukobwa runaka, wenda ashaka kuryamana nawe gusa cyangwa ashaka kwibera inshuti nawe, akumva yiteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo agere kuri wa mukobwa. Kugira ngo amugereho rero arabigenza ute? Nimba ari umukobwa mwiza n'ubundi usanzwe ateretwa n'abahungu bifite bafite ubushobozi, kandi wowe ukaba ubizi ko ufite ubushobozi buke, kandi uwo mukobwa uramushaka, byanze bikunze nawe uzifata witereke ku rwego rwa ba bahungu bamutereta, kugira ngo nawe ubashe kugira ute. None se nta kuntu warujyaho ari wowe utigize undi muntu? None se kubera yuko the issue here ni ukwifata ukigira undi muntu. Reka nguruke, kandi maybe wa mukobwa uri kubona n'ubwo wenda ari kuri urwo rwego utekereza yuko ruhambaye, ari bugukurure, ari buba attracted n'ibyo ngibyo umweretse, maybe umweretse ukuri, umweretse wowe ashobora kugukunda kuruta uko waba wagiye umeze kuri. Nyine ikibitera se n'ikiteho, nyine ni bya bindi, nyine hari abantu muri kamere yacu twiyemera, urumva, yiyemera, yumva kugira ngo umukobwa mukunde nuko aba yamwiyeretse kurenza ba basore bose bamutereta. Uzanababona abo basore, azabona wenda nk'uwo mukobwa ari kumwe n'undi muhungu, ngo ndebera ngo bakamayibonga bari kumwe nako kwera, yumve nyine abantu bose amubonana nabo arabasuzuguye. Rero kugira ngo yiyumve nk'umuntu noneho uri ku rwego ushikamye, nuko azagenda nyine agakodesha iyo modoka, akagenda muri iyo modoka kugira ngo yitandukanye na ba bandi baza bateze ubumoto. Nuko azagenda akamusohokana muri hoteli runaka kugira ngo yitandukanye n'abamusohokana muri coffee shop cyangwa mu tubari. Nuko azagenda yambaye inkweto y'ibihumbi 50 cyangwa 100, sometime yanatiriye itariye. Ese ubwo ibyo ntawo bishobora guhurira no kutimenya, kuko at the end of the day birashoboka yuko uzagenda gutyo ngo bakubone uko nguko, ejo wenda ukagira nk'ikibazo cyo kwishyura inzu kubera yuko amafaranga wayamaze. Nibyo njya numva bavuga, nugira umwaka nyirinza azagushyira hanze. Nibyo njya numva nagushyira hanze wa mukobwa washatse kwiyemera haba barakubonye. Nibyo njya numva bavuga ngo indwara mbi no kutimenya, kudasobanukirwa urwego rwawe ngo umenye ngo ngende igahita urwego rwanye nuru, nimba umukobwa azafodinga se cyangwa azishimira urwego ndiho turi kumwe, utazarwishimira kuko gahita. Reka nkwereke, sometimes hari abahungu wenda bafata n'abakobwa bibaho, hari umuntu ushobora gufata umuntu nk'umuparteneri we bari kudetingana nk'umuntu utatekereza cyangwa utareba, umuntu muri kumwe mu rugendo rw'urukundo, muri guteretana, ushaka kwera kenshi byanga bikunda, aragusobanukirwa. iyo uri kumukina
ntabwo ushobora kumukina rimwe kabiri gatatu kandi atari yakurangiza. Iyo ari umuntu rero w'umunyabwenge, ari umuntu ugukunda bya nyabyo, arisanzura akakubwira ati umva mwana urimo rwose uri kwipasa muremure, nakubonye ushaka genda gake utuze dukore ibintu biri ku rwego rwacu. Ariko yari umuntu utagukunda aravuga ati dore injiji wamujyana ati igicucu gusa. uzaba birirwa bagurira abakobwa za iPhone kandi batunze twa Tecno kabiri. So rero uwo muntu uri kujyana ibyo ngibyo nawe afite amaso nawe arakureba. So sometimes rero uzabona nimba kwihoreye ugakomeza ukabikora uvuga uti naramufashe ntacikira. All yamaze kukurangiza, nta n'urukundo akigufitiye nimo, ahubwo ari kuvuga ati none se karinjiji iby'abapfubirirwa iby'indangara Imana yarabitanze yapfuye ntawe utayigera ihene kubera yuko yamaze kukubona mu mutwe. So rero sometimes ntitukazajya dutekereza yuko muri uko kwiyemera kwacu results turi kubona aricyo gisobanuro cy'ibyo dushaka. Ni nacyo abantu benshi biyemera bibeshye. Iyo yakwiyemeyeho ukamureka ukamwereka ko muri kumwe, akeka we yuko yageze ku ntego yagafasha, kandi namenye yuko wenda wamunyujijemo ijisho, ahubwo ukamureka ukavuga ati okay reka ndeba amaherezo yiwe. Iyo ari umuntu muzima nemeza ko 100% umuntu uri kugukina uramubona. Umuntu ufite ikintu ntabwo arwana no kukigaragaza, kirigaragaza ukimubona uhita uvuga ati no. None se abantu twirirwa duco tukavuga ati uyu muntu afite akantu kuko aba yahagaze ku muhanda akavuga aba yanakuguriye se umunyamakuru showbiz n'ibiki. Uzareba umwana ari mu cyaro cyaherera abandi, nta n'ukuntu byashoboka yuko azagera ku gitangazamakuru cyari ngo abe promoted ku rwego, ariko nyuma y'igihe gitoya gusa bakabamugezeho. Kubera iki? Biragoye ngo cya kintu gipfukiranwe, ntabwo bishoboka. Nubwo ikintu cyiza always kiba kiri on the right spot. Abantu barakibona nta kuntu rero n'umuntu ufite inoti ze ntago arwana no kugira ngo azerekane abantu bamubone, abantu bagiye, ahubwo uzasanga wa muntu udafite n'ikintu afite niwe uri kurwana no gutunga iPhone, niwe uri kurwana n'urukweto rwiza, niwe uri kurwana, niwe ujya gusohoka mu nzu akikebuka kabiri akambara umupira akawukuramo agashyiramo undi, ariko rumwe nka bumva. Kubera yuko Theo nyine iyo ntacyo ufite ukeneye icyubahiro, kuko mu maso y'abantu ubusuzuguritse. Urumva ni mechanisme de défense, ni mechanisme de défense. Kuko niba cyagahita nta mafaranga mfite, umuntu wese undebye nabi. Hari akantu maze iminsi mbona gatrick, umwana w'umunyafrika usa n'uwagafashe n'umwana w'umuzungu. Umwana w'umunyafrika yambaye amadiamond, yambaye ibiki, yambaye amakechi ya danje, ibiki byo ku buryo ushobora kureba ugasanga ahagaze nko $100 kwambara gusa. Umwana w'umuzungu wagafashe yiyambariye biri simple bisanzwe. Icyo gihe nakabonye mbona wenda ni imyumvire isa naho ikiri igitandukanye ku banyafrika n'abazungu. Ni mu by'ukuri ni imyumvire ariko iyo bigereranyije noneho hano iwacu n'ubuzima bw'umuntu w'umukire n'ubuzima bw'umuntu w'inkirabuheri usanga ari byo. Inkirabuheri usanga hari ukuntu yigize yiremereje yashyize hariya asuzugura abantu bose, ariko umuntu wihaye wagize ute ntabwo arwana intambara yo kwereka abantu ko yishoboye. Uzasanga agenda mu modoka iri simple, usange rero byose biba biri relax. Guys, abakobwa n'abasore namwe mbere yo kujya kwiyemera, mbere yo kujya gushakira ikintu mu kwerekana ko ufite amafaranga, urumve yuko ukuri by'ubwabyo bigaragaza ko ufite amafaranga cyangwa utayafite, utari wajya kugura ibisaba amafaranga. Ugasanga umuntu akorera ubuhumbi 100 cyangwa 200 butanamufasha gukemura ibibazo bye by'umunsi ku munsi, ariko agenda yabyimbye, umuhanda yawuzuye, abakobwa bose iki. Reka tuvuge yuko amafaranga nayakorera menshi. Umukobwa w'umuparteneri wawe kugira ngo umwemeze
hari ahandi ari bubirebere bitari ukujya mu gushora mu nzoga no mu myenda no mu cyane kuko tekereza ko abakobwa hari ukuntu nta nubwo ari abakobwa gusa hari ukuntu urukundo twarugize materiyeri cyane muri iyi minsi kurusha uko ari urukundo ubwabo ugasanga umuntu arimo aratekerereza urukundo mu kuba ari bukwemeze ku kintu ari bukugurire kuri gift ari buguhe kuri surprise ari bugukorere urukundo ruri beyond ibyo ngibyo urukundo rurenze ibyo ubu turimo turaganira ku bintu by'urukundo byatuma urukundo niyo mpamvu iki kiganiro twabyise laptop ibintu bya nuko urukundo ruri kwangirika rero turashaka byibuze buri wese afata agatafari ashireho turebe at least yuko twakubaka umuryango nyarwanda ushingiye ku rukundo rwa nyarwo hari umuhanzi kera waririmbye ngo urukundo bambi ni rwiza cyane yaba rwarambaga nirushire kuko to ubyange cyangwa ubyemere ahantu hari urukundo sibyo haboneka amahoro sibyo haboneka amafaranga haboneka ibyishimo ibintu byose biba n'ubuzima bwiza burahaboneka sibyo kuko nujya no mu mateka ukareba wenda natwe n'abanyarwanda turayazi amacakubiri yaturanze n'iki hari ikintu kinini byazanye kandi hamanje kwangirika ikintu bita urukundo nirwo rwabanje kwangirika hagati y'abantu so ari igihe twe tuvuga urukundo wenda abantu bakumva gukundana kope na kopine ariko urukundo ni ikintu kiri beyond nk'uko wabivuze ni indengamipaka ni ikintu kinini cyane urukundo ntitukajya tuvuga urukundo akenshi nyine tuba tugaruka kuri ibi kuko niyo mbarutso igihugu kigirwa n'imiryango umuryango ukagirwa n'abantu so rero kugira ngo urukundo rube global nuko ruba twatangiriye hagati y'abantu babiri kuko igitera ibi bintu byose nuko umuntu aba yarakuriye mu rukundo ruke cyangwa rubi nimba wakuze mu rugo iwanyu hatari urukundo hagati ya papa wawe na mama wawe niho hahandi uzakura uri umwihebe niho hahandi nyine uzashaka no kwangiza umutekano w'abantu kubera iki nyine byabikomeye niyo environment wakuriyemo ufite ibyo bikomere traumatic cyane niyo mpamvu natwe rero twararebye turavuga ati no ntabwo turi buze kubabwira ubuzima ari abaganga babizobereyemo cyane nabyo nibigerwaho tuzabatumira baze dufatanye tugire icyo twubaka ariko twebwe nk'ahantu noneho tuba muri sosiyete nyarwanda hari ikintu twabonye nyine kandi cy'izingiro rya byose ikintu cyitwa urukundo niyo mpamvu twazanye ngo laptop kandi tukubwira ngo nawe tanga umusanzu wawe muri iki kiganiro ntukajye uvuga ngo nungo nge sinkunda ngo se ubuzima ubamo urukundo n'ubuzima urukundo ni ndengakamere iyo tuvuga urukundo ubu ngubu ntabwo waba ukunda mugenzi wawe ngo ubure kwambara agapfukamunwa kandi uzi yuko nutakambara uri bumwanduze urukundo rero ni byose nituvuga urukundo finally turisanga twavuze no ku buzima kubera ko uyu munsi turi kuvuga kwirarira kw'abasore kwirarira kw'abasore si urukundo ariko babikora bagamije iki gushaka urukundo urumva sometimes bikahita byangiza iki ubuzima bwabo yego ubu ngubu tukakivuga nk'ikintu cyo kuvuga ngo twebwe ntidutume urwo rukundo mu muco wacu ruhindurirwa igisobanuro noneho dutange n'umusanzu nyirizina watuma byibuza dukomeza gusigasira ibyo dufite umuco wacu ntucuye kandi tumeze neza nagiye nakira ku biganiro twakoze abantu bavuga iki kiganiro kiranyubatse iki kiganiro ni cyiza kibimukomeze burya natwe nibyo bitumotiva niyo mpamvu tubwira abantu nimba hari ikintu watwunganira jya muri comment wandike burya ushobora kuba utaduhaye amafaranga yo kuvuga ngo mbahaye transport mukomeze cyangwa se mbahaye mugura indi kamera ariko ubu duteye imbaraga zo kuvuga ngo bya bintu turi gukora hari abantu biri gukora ku mutima hari abantu biri gufasha iyo umuntu ashaka kubwira ati iki kiganiro kiranyubatse byanze bikunze ari ukundi kuntu biba bimukanguye nawe ubwawe uhita wumva yuko hari umusanzu uri gutanga mu kubaka sosiyete urimo kandi ubundi buri muntu wese nicyo cyakamuteye ishema kuba hari ikintu ari kubaka nimba twaragize amahirwe kujya imbere ya kamera na mikoro bibasha hari ikintu tugomba gufasha abadukurikirana na sosiyete nyarwanda kuko maybe aka kanya muri iki kiganiro maybe ko ndi gukebura murumuna wanjye uwo murumuna wanjye ndimo gukebura nawe hari igare kindi bagendana ku buryo mu minsi iri imbere ushobora gusanga nimba hari abasore nka 50 biyemeraga bagenda gukunguka byanga bikunda hari ikintu ubwo twaba twubatse nk'imiryango ine cyangwa itanu nyarwanda uvuze ikiganiro kinini cyane
tayari nanjye wenda ndahiga ntabwo nkubaka ubuzima mpuye na Theo yarubatse afite inzu nziza afite imodoka afite umugore mwiza Theo agatangira kumbwira ati se uriya mukobwa mukundana gusa kuriya uriya mukobwa nkaho ubona uzamusohokana uriya mukobwa ukiri muto uriya mukobwa uzamujyana washatse umukobwa mwiza uzajyana imbere y'abantu bakakubaha ugatangira kunshyiramo imyumvire yawe sibyo kuko kandi nitunganye ubushobozi wowe wari ufite ubushobozi ubona umugore mwiza mubanye neza n'iyo myumvire niyate uwo mugore ari kukubwira ubundi yakabaye ari uwe si uwawe nawe hari uwawe wifuza ntabwo wowe wifuza ari uwa Theo ukanshyushya umwana nikundiraga twakundanaga urugero wa mungane arakubwiye ngo uzamusohokana he kandi wenda kuva uravuka nturanasohoka ikindi kandi urumva wakubwiye umuntu wasohoka kandi wowe ntukunda no gusohoka kandi wowe ntuzi no gusohoka ibyo ari byo urumva akakubwira ati se nkuriye nimusohokana muzabyina kandi wenda ntuzi no wikundira kujya gusenga gusirimba mu rusengero kandi umukobwa wawe arabishoboye murasirimba umwuka mukawuza and finally ntabwo atangira kubitsa wa mungane ubundi nzigenza abamusenge nta nubwo ateye neza nta nubwo yambara neza ugasanga ahise yiyambura yawe nawe yambitse ishusho ya Theo noneho nanjye ntangiye gushaka umukunzi ugendeye kuri Theo urabona uzasanga umusore agize utya abonye udufaranga urumva aratekereje ngo ugere ikibanza erega wibuke yuko uri kukubwira ibyo ngibyo byanga bikora kwera urwego rw'uzamama nawe kubona urabona nabigenza gute nibyo byose ni uzabikubwira kugira ati wowe ugomba kurya kwimara ushaka inzu nziza y'ikaro urumva imeze neza naba yahageze nta kindi yigo remember ako batagira n'ikibanza wenda cya metero kare kugira ikibanza kigira kubera iki amafaranga akorera ayakodesha inzu ayarya ayo yambara abasore benshi niko babaye byose hejuru yo kwiyemera hejuru yo kwiyambika uruhu rutari rwo come on ntago ari uko nguko dutekereza urubyiruko rw'u Rwanda rwakabaye ruriho ese ubundi Theo bitwaye iki kuba mu nzu y'ibihumbi 30 sibyo ufite ibibanza bibiri Kigali cyase ufite n'inzu yawe Kigali kwinjiriza amafaranga winjiza amafaranga atari munsi y'ibihumbi 500 umeze neza utarya nabi ntacyo ubuze bitwaye iki kuba mu nzu y'ibihumbi 30 ariko utekereza kuzubaka iya reka tunavuge wenda yuko utaba mu yayeda reka tuvuge yuko iyo ubamo iyo ari yo yose ijyanye n'urwego uriho nta kwiyemera kurimo reka tuvuge yuko ibyo byo warumbwiye nta nicyo bitwaye dayero nimba ufite gahunda yawe runaka ufite projet zindi uri kudilinga nazo uinvestisamo amafaranga ku buryo asigara ayo ngayo gukodesha inzu ntacyo byabitwaye kuba muri iyo ngiyo igisebo kirimo niki nta na gito ariko reka tuvuge yo kandi tuvuge kuba no muyija reka tuvuge kuba mu nzu nziza ariko nirwo rwego tuvuge urugero nimba ukorera wenda miliyoni reka tuvuge nimba ukorera miliyoni ntago ari igisebo nta nicyo bitwaye kuba waba mu nzu y'ibihumbi 200 ntacyo bitwaye kuba waba mu nzu y'ibihumbi 300 kuko icyo gihe turimo ushobora kuba muri iyo nzu ugategura n'izindi projet ukagira ukagira ariko birababaje uramutse ukorera miliyoni imyaka 5 nta kibanza ukayikorera imyaka 5 wumve yuko ukora miliyoni mu mwaka ukoreye miliyoni 12 mu myaka 5 uba ukoreye miliyoni zirenga 50 70 60 ugakora imyaka 5 nta n'ikibanza cya metero kare ugakora imyaka 5 nta n'iki kandi mu by'ukuri gusa wambara neza umunyamakuru yaguhereza interview ngo mu kwezi ngo ntabwo nshobora kwinjiza amafaranga ari munsi ya miliyoni
ngo kandi ngo nabwo ngo ubwo ngo nuko ngo biba ngo bitagenze neza. Oh come on, imyaka 5 abasore b'inshuti zanjye bajya banshimisha. ubwo ibyo bintu wambwira wabisobanura gute? Abasore b'inshuti zanjye wagiye mu bintu byo kwiyemera, kwemeza, kugira akantu kajya kanshimisha. Abasore b'inshuti zanjye benshi bamaze kwamamara hano hanze bajya banshimisha iyo tubatunze kamera na mikoro. Amaze atese iyo shati wayiguza ngahe? T-shirt nayiguze $100. Nta nubwo baba bakiyabara mu manyarwanda. Ni $100. Kandi icyo kintu uzabacunge bagihuriyeho. Nawe ushobora kubwira ngo iyi shati nayiguze $30,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Bakubwira ngo inkweto ngo nayiguze $50,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Atangira kukubwira iyi shati ngo nayiguze ngo $150. Ubwo ni $150. Mbisa ngo nayiguze ngo urebye ngo ntabwo ngo ihenze cyane. Ariko ngo ni $200 ngo 200 ngo nabwo ngo numuntu wanjye ngo wayinzanye. Ari nigijya kumukuma ngo ntagihenza ariko se ngo ntago yajya munsi ya 5. Ngo ntago yajya munsi ya 5. Remember rero kwiyemera turi kuvuga nibyo byose. Nibyo byose ariko noneho iyo bije mu rukundo ntago ari ahantu ho gukinira. Ntago ari ahantu ho gukinira. Mu masaha mu biki wakiniramo ugahomba wenyine bikagenda. Uyu kanatubeshya tukabyemera. Ugahomba wenyine ukaba iki bikagenda bikarangira. Ariko if it comes to a love, muri kubaka relationship minsi mike izaba yabyaye ikindi kintu. Uzamugira umugore. Urumva? Izaba yabyaye ikindi kintu. Nimba itanabyaye ikindi kintu wenda tuvuge yuko uri kumubeshya for another purpose. Uwo muntu uri gushaka kwangiriza ni umunyarwandakazi. Ni umunyarwandakazi igihugu gikeneye, ugomba kuba ari kubaka igihugu mu bundi buryo muri iyo minsi uri kumutesha igihe cyane. So niyo mpamvu rero if it comes to a love ho tugomba kwitonda. Bitwaye iki? Tugomba kwitonda. Bitwaye iki kwigaragaza ukuri? Umuntu ushaka kwiyemera ntago byamukundira. We aranumva arumva bitanashoboka. Ari abasore nzi badashobora kwemera ko abakobwa babasura. Yemera yajya gura n'umukobwa bakajya muri lodge kandi ukabona ahantu abasihabi. Ariko bitewe n'ukuntu yiyemeye kuri wa mukobwa, bitewe n'urwego yishyizeho. Yankunda kuganira n'abana tuziranye b'abasore. Abwira ni umva. Ikibi cyo kwiyemera ni kimwe. Buri gihe uzahora uri muri competition no kwiyemera kwawe. Cyane. Donc wowe hari umutima ukurimo wo kwiyemera. Umutima wawe wa nyawe uhora uri muri competition na wa wundi wo kwiyemera cyane. Umutima wawe wa nyawe akakubwira utari ku bundi uriya mukobwa wagize gutya. Umutima ukurimo wo kwiyemera ukavuga oya wana yagusuzugura gucamaza yagucisha mu ijisho. Urumva? So bababwira rero icyiza nuko wabaho uwo mutima wawe wa nyawe akaba ari wowe wimvira. Nje naje gusanga dore ahantu naje kubonera ko ibintu byo kwiyemera bivuna. Dore ahantu naje kubonera ko n'abantu biyemera bashobora kuba bashoboye. Teo umuntu wiyemera ni nk'ukwaza ukicara hano ukavuga ati Zara magazine twebwe turisi. Nta gitangazamakuru hano mu Rwanda kiturusha. Byanze bikunze umuntu wumvisha ayo magambo nimba ari nka bakoze nkaga screenshot kayo magambo bakakereka umuntu ahita expecting yuko Zara magazine ushobora kuba ari international media house. Atuvuga no iki gitangazamakuru gishobora kuba ari international. No ahandi umuntu azaza agatangira yabona nka logo yanyu akavuga ati no iyi logo siko mbona iciriritse. Urumva? Yabona ishusho ryanyu ati no iri shusho siko mbona wa riri hasi. Yabona kandi biri ku rwego ruri standard n'ibindi bitangazamakuru. Ariko kubera ukuntu wakabije agatangira kubiburira agaciro bitewe n'uburyo expectingaga. Uzagenda ubwira umukobwa ati noti ngiye ibu miliyoni ndayinjiza ku kwezi kandi n'ijana uribona ku bwa burembe. Uvuga ati noti ngiye buriya atereka mu bwiza ukuri. Ati buriyo nambaye inkweto iminsi 2 yikurikiranye. Ati mba numva bitari kuva kwiyemera biragatsira. Urumva? Noneho umva se wa mukobwa sakanu kari simple nakubonamo umupira inshuro 2 mu cyumweru. Asahita avuga ati no wa mutipe inshuro 2 ariko se kuki ugiye ngiye kukubonamo umupira inshuro 2. We nuvuga ngo nimba mubwiye ngo ukorera miliyoni ku kwezi. Ejo nagira akabazo runaka k'ibihumbi 500 uzi yuko mfite umushoro ukora miliyoni ku kwezi. Ubwira ati sheri rero nta nubwo oya 500 ugiye vuga 50 reka mvuge 500 ntabwo ngiye kuvuga kagiye kuyamusaba. Aravuga ati nk'umukobwa
wenda tuvuga ufite umutima kandi w'umunyarwandakazi ufite umuco avuga ati kandi udafite na yazangiso zo kurya abahungu avuga ati uyu muhungu ni inshuti yanjye reka nze nyamuguze kumuguza ntabwo agiye kuyamusaba umubwira ati ariko sheri mfite akabazo kanaka kandi wenda ku kazi bazampemba ku wa mbere wangurisha ayo mafaranga 500 uko nzayagusubiza ku wa mbere nzagusubiza you understand none wa mutipe kubera yuko yamubwiye ko ahembwa miliyoni nawe azahita abyibuka wa mutima we wo kwemera umubwira ati ariko uwo mukobwa agucishijemo ijisho birarangiye urasebye ahere kuri gahita amubwira ngo urize ijana ajye kuri Theo ngo urize ijana ajye kuri Kasimu ngo urize ijana ajye kundi ngo urize ijana abe yujuje 500 agujije mu bantu hejuru y'iki yo kwiyemera agenda ahereza umukobwa barahari tubana nabo turabazi abasore mwe turabazi mwirirwa mutuguza amafaranga yo guha abakobwa ubwo agenda bayakubisa umukobwa none se umuntu wiyemerera atinyuka kubwira umuntu ko nta mafaranga afite ibyo nibibaho nubwo wamusabye umva akoresha ibishoboka byose akaguza hirya no hino ariko akabona amafaranga noneho ubwo mukobwa wa mukobwa sheri mama sheri n'umwana mwisha koko pe ndabyemeye akana aragafite ubwo bibe bigenze gutyo wenda kuri uwo munsi ararusimbutse ariko we ask until when uzabaho muri ubwo buzima nibyo ndi kukubwira abasore aha hanze ubukene burabishe kubera ibintu nk'ibyo ibaze kwirirwa mu myenda atari ukuvuga ngo wariye atari ukuvuga mu myenda akora remember arakora ariko ni afite imyenda iruta ubushobozi afite kubera iki kwiyemera gushaka nyine gukomvi nyine ni nko kurwana n'isezerano urumva ni ikintu wasezeranyije umuntu kuri umukire ko wishoboye ntabwo ushaka nyine kuzatatira icyo gihango biragusaba iki urajya mu myenda nyine ntabwo nataka 50,000 sibyo gusa Theo nta basore tuzi ajya nyine akaza akanguza 10 akakuguza 10 akaguza undi veni 50,000 akabibona agasohokana inkumi ku Gisenyi oya kumusohokana ibyo ngibyo barasangira akayamuhereza urumva yabuze n'igihumbi cyo kugira ngo ahahiwe arye saa sita none gahita nyirinza mumereye nabi gahita ubu tumaze kubona yuko ari ikintu giteje inkeke mw'iki gihugu cyacu twavuze ku basore ariko no ku bakobwa niko bimeze reka nibwirira abakobwa b'inshuti zanjye inshuti yanjye ahantu nta kwisohokana ntabwo nahagusohoka ikintu nta kwigurira ntabwo nakikugurira none ko tubona biri kuri urwo rwego kandi biteje inkeke mu by'ukuri reka tujye to the next level tumaze kubona ni ikibazo giteje inkeke mu gihugu cyacu ni ikibazo giteje inkeke ariko ni ikibazo gikomeye ni ikibazo giteje inkeke mu basore mu nkumi ni ikibazo ubu giteje inkeke mu bagabo mu bagore ni ikibazo ubu ngubu dushobora kwemeza yuko gifite uruhare runaka mu gutuma hari ingo ziri gusenyuka muri iyi minsi cyane no gutuma ubukene mu by'ukuri ni ikibazo gitumye muri iyi minsi hari abana turimo tubona bariho ubuzima bubi buturutse kuri choices mbi zakozwe n'ababyeyi babo mu bihe byashize nimba ari ikibazo gishobora kuzana negative impact zigana gutyo turagikemura gute kuko at the end of the day twebwe nka Zara magazine icyo tuba tugamije ntabwo ari ukuvuga ngo hari ikibazo ibyo ngibyo ni kibi kuvuga ngo gikemuke gute yere yari umuntu muzima iyo ari uwawe koko arakubwira ati ibyo ngibyo ntabwo ari byo byanzanye nkubwije ukuri wowe nkunda wowe si nkunda ibyo ufite si nkunda amafaranga yawe ariko iyo ari umuntu utari uwawe yari umuntu utagukunda bya nyabyo wataka bye ndangara Imana arabitanze aya mafaranga reka nyahitane nigendere kuko already aba yamaze kubona yuko utari umugabo deja iyo kibona yuko uri kwisimbuza amafaranga ahita abona nyine yuko uri kwiha agaciro kari munsi y'ayo mafaranga kandi kuri we igifite agaciro ni wowe kuruta aya mafaranga ariko ukiraho mbere yuko ukomeza kuko ibyo uri kuvuga ngenda byumva cyane noneho uri kubivuga nk'umuntu wabaye umusore uyu munsi ukaba uri umugabo ukaba uri mu rugo ukaba uzi situation y'umusore n'umugabo cyane gihe wa muhungu yahuye
umukobwa udafite ari ukuvuga ngo ni amafaranga wajya waho ni umukobwa yamaze agira amafaranga ariko twabaho abantu bigisha ikindi ko nta bushobozi nabwira se wowe uramutse ufite ubushobozi ndamutse mfite ubushobozi ngewe amahitamo yanjye ya mbere yabagiye ariko kubera yuko nta bushobozi mfite nawe ntabwo mfite umunsi ntabwo amahitamo yanjye ya mbere yabagiye hari abakobwa nyine bahari bafite ashobora kuba agukunda Theo ariko yatekereza ko ubushobozi butari buke kandi nawe yari ubuzima yifuza kuzabamo akavuga ati nakwemera nkaguhaye aho rero niho nashaka kugera umukobwa umeze gutyo wamaze kubona uko nguko nuniyemera nunashaka uburyo ki umwemeza ukamwereka yuko uri ku rwego rwatuma guhitamo azaba yakubonye kuko urugero ariho afite na capacity we ni umuntu wibereye ku musozi uri kureba afite na capacity yo kuba yagushimizamo ijisho akabona yuko mu by'ukuri ugerageje kubyishakamo nyamara ntabifite aranakubona ni ukuvuga ngo ameze uko nguko nta n'ikintu wakora ngo we wamwigarurira ubu ngubu turi kuvuga kuri abo ngabo biyemera bagashaka kwishyira ku rwego batariho bitewe n'uko bahuye n'abameze uko nguko futi uri mu makosa kubera yuko urukumva nk'uwo arakubwira uti bitewe n'uko umeze ntabwo uri ku rwego rwawe deja yamaze kubibona kandi that's reality deja yamaze kubibona wigira umuntu uri ku rwego rw'umuntu runaka kuko uwo nguwo urwego ariho nawe azabo bari ku rwego rumwe uko bameze none se abahungu reko natwe ku ruhande rumwe tujye tuba abanyabwenge ntitukajye twigira abantu b'injiji kandi ubu ngubu ninde muntu wayoberwa umuntu yifuza abakobwa ntibagire ngo kwibasire no ku basore bibaho no ku basore bibaho tujye dukomunisha dukomeye n'ingasire n'abasore bameze gutyo baba bashaka abakobwa bagize bimeze gutyo tubabona se bashaka abagore bakubye kabiri hari n'abakobwa biyemera abakobwa biyemera ugasanga umukobwa nawe ari gushaka kuattractinga umusore akoresheje amafaranga adafite ibyo ni ibintu biri rusange ababikoze ndabababariye ariko utaha uzanyemeraho nzaza kuvuge ko abakobwa baba mushaka kudukangisha amafaranga kandi mutanayaturusha ariko hano ntabwo dushaka ibyo bintu kuko ibyo nta kintu biri butwubake ntabwo biri kubaka umuryango nyarwanda uruhande rumwe duca akenge hari ikintu kimwe ntekereza ko kiri obvious rero icyo navugaga nkavuga ati umukobwa yabanje arakureba abona ugaheta rwa rwego rwe uri gaheta ujuje bya bindi uri gaheta ufite size ashaka noneho amaze kubifata erega iyo nakurebye gutya arareba akavuga ati na finance nta ribi akamekinga resi ibindi byose urajya gushaka ngo byo kumwemeza ngo ni ukwikirigita ugaseka urimo uratakaza igihe nyuma yo kugira na agreement ya nyayo y'urukundo mukavuga muti we love each other tugiye gufatanya urugendo rw'urukundo mwakabaye mukurikizaho kudevelopinga strategies ziratuma mwubaka ubushobozi buzatuma mugera ku nzozi zanyu mwembi bizatuma mubeshaho abo muzabyara mwembi bizatuma mugira uruhare runaka mu kubaka umuryango nyarwanda bizatuma abandi bantu babafata nk'urugero kuri bo mu rukundo nibyo ngibyo actually abantu bakabaye
batahigiye aho kugira ngo uvuge ngo mpembwa miliyoni I'm going to spend 500 kugira ngo nshimishe umukunzi wanjye tujye Gisenyi tugire kuba wamushimisha si bibi ariko ibiri butume usigara inyuma mu bushobozi kandi ari bwo mukeneye kugira ngo mwubake the future uri kwibeshya cyane niba uri umukobwa niba uri umuhungu turakubwiye ngo ibyo si byiza uri kwishuka ari akantu njya nkunda kubwira abakobwa b'inshuti zanjye bakamfata nabi njya nkunda kubabwira ati buriya hari ibintu nyine mutuma dukora wishimiye ko tujye Gisenyi tugaspendinga amafaranga wishimiye ko dusohoka wishimiye ko nyine gukorera ibintu by'agaciro ntacyo bitwaye impamvu ntazicuza yuko ntabigukorera nuko nawe utazicuza yuko wandetse kubera yuko ntazamukora kubera yuko babonye igikorwa kubera iki umukobwa murajya Gisenyi ukazenguruka ugakora n'umubiri wanjye usohokana ukamarana imyaka 3 muri ubwo buzima ukabona yumva ku rwego rumwe ngo ujye ku rundi byibura uzumubwira ati bebe uyu munsi noneho naguze akabandi yatangiye gutekereza uburyo tuzubaka uzumubwira ati noneho rero gutekereza ko ejo biramutse bigenze gutya byagenda akabona ubuzima mubamo ni ukuryoha ejo umukobwa we yicaye aravuga ati no uyu muhungu ntabwo ari serious ntazaza akakureka bakanze mubwire hari ikiganiro cya bashiki bacu bakora online bavuga ngo abasore abasore muri iyi minsi ngo barahari ariko umusore ushobora kubona ari serious kuvuga ibitekerezo cyo kubaka urugo n'iki ubona ari ntawe ariko bavuze ukuri nyine nicyo nanjye nashaka kugarukaho none se urumva umuntu ubayeho muri ubwo buzima bwo gushaka ukuntu ari bwemeze uyu munsi arahura n'akanaka ashaka kumwemeza ejo kubera yuko wa wundi amurebye akabona nta mayinda akabona ubuzima bwe n'ubwo kwemeza avuga ati reka reka ntiyavamo umugabo aba arigendeye ejo wa musore nawe abahuye n'undi mukobwa nawe arwane no kumwemeza umusore urwana no kwemeza abantu mu kwiyemera no mu kugira gute igitekerezo kizava ubundi ni musore igitekerezo kizava oya tugana no ku musozo w'ibi bintu biriya bintu ni no kugayika usibye kuba nyine nta kintu bimaze ni no kugayika kuko abasore babibamo bizanamugora birabagora kubona abakobwa bari serious bakundana nabo kubera iki nta mukobwa uri serious muzakundana wirirwa mu buntu bw'amafuti biragoye wirirwa mu buntu bw'amafuti ngo wamusohokanye ibyo kumusohokana se nibyo abashaka ntago ariko abashaka umuntu umubwira gahunda nzima zifatika abashaka ibintu biri hejuru yuko ngo waje ngo kumutwara mu modoka uramudropinga se wayimuguriye byibura ngo agire garanti yuko atazongera kugenda n'amaguru cyangwa gutega bisi uri kumva umunsi umwe cyangwa ibiri uri buze gutwara umukobwa umudropinga ahantu ariyo minsi ari bwumve yuko amateka y'ubuzima bwe yahindutse erega abantu babikora ni abatanasobanukiwe what is the love urukundo ruri beyond ibyo ngibyo twagivuze urukundo ruri hejuru mu kiganiro ruri hejuru ya materiel urukundo ruri hejuru ikintu cyacu nta n'ikintu wakora ngo wemeze umuntu mu rukundo nta n'icyo wakora ngo ushyiremo umuntu jamais ngo mbere yo gutekereza ngo ugiye ngo kumudropinga ngo kumusohokana ngo kumugurira iPhone ngo kumugurira iki ngo kumusupplizinga ngo ibiki n'ibiki bajya bambabaza cyane manza umenye ni yihe level y'urukundo rwe kuri hari abasore bajya bambabaza cyane ukumva aricaye tuzaganira ku kiganiro cyo kwicuza ukumva aricaye ari kwicuza umukobwa ngo namukoreye ibi ngo mukorera ibi ngo mukorera ibi ngo mukorera ibi ngo yaragutegetse none ngo dore ibyo ankoreye none si ibyo wamukoreye yarabigusabye ari contract mwagiranye arakubwira ati uzankorera ibi nanjye ngukorera ibi ku bantu biyemera bo muri kugayika ku bantu biyemera nimba wiyemera ntukajye wibaza n'impamvu nta mukobwa murambana niba uri umukobwa wiyemera nabwo ntukibaza impamvu utarambana murambana ntuzibaze impamvu ejo umuhungu yaguteye inda akanga kwemera umwana sibyo ahijya ababona nawe nta mu mutwe ufite ikindi kintu
abantu benshi biyemera. leta reka tubashimire iki kiganiro twavuga tukageza ku mugoroba. Inama isumba izindi, nanjye abantu biyemera muri kumbabaza ndi kubona mugayika hanze nkumva ndababaye cyane. Inama isumba izindi, emera ukuri. Icya kabiri, nimba ushaka urukundo rwa nyarwo rurambye, garagaza uwo ushakaho urukundo uko umeze n'urwego rwawe. Noneho nimurangiza no kwemeranya, mufashe umwanzuro runaka wo kugendana intambwe zidasigana mu rukundo, nimugende mufite intego nyamukuru yo kuganaho, kubera yuko abahuje icyerekezo n'Imana irabasanga. Nta n'ikintu wakora ngo ushyiremo umuntu urukundo atagufitiye, urarushywa n'ubusa. Ikorere subscribe aho ngaho, ubundi ujye ukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi, ukuremo ayo masomo byibura, nubwo bitakunyura ariko hari icyo bizagufasha mu buzima bwa buri munsi. Duhe na comment yawe, turayikeneye. Ikindi, Nyagasani akomeze kubaha umugisha kubera ukuntu mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu. Turabashimiye.